cya gatatu cy'igihugu cya Canada cyose kirashya kirakongoka. Ubu se ibyo umuntu yishingikirijeho n'iki? Rucikamo kabiri saa 5 z'ijoro bwaruhamye saa 10. Ubwo bahamagaye bwa mbere ngo muze kubatabara bwari ku birometero, ko mugomba kubonamo ibintu bikomeye cyane. Watangiranye n'impinduka zitikabiri. Yesu yaravuze ngo azagaruka mwiye. Noneho mu gihe ari gusenga no gushaka ibyangombwa, ubwo niba ari hano ariyumva biratinda, kwa kundi binyura mu buyobozi uko kimeze. 2/3 ari amatongo, 2/3 ari ubutayu, barabyuhira baragikora neza. Amasezerano yose Imana yari yaravuze arasohora. Ubu nicyo cyambere ku isi cyeza imbuto n'imboga. Kuva mu 1948 barasanze 2/3 ari ubutayu, kitagira izina, kitagira ingabo. Ibimenyetso bindi dusigaje kureba ni ibihe. Impamvu ngomba kwihuta cyane muri uyu mwaka wa 2023, ko mugomba kubonamo ibintu bikomeye cyane. Watangiranye n'impinduka zitigeze zibaho mu gihugu cya Isirayeli, bahita batora guverinoma itarigeze ibaho kuva Isirayeli yabaho. Uyu munsi wa none nibwo ifite guverinoma ibyo bita mu Gifaransa extreme droite, y'abanyedini bagenda umurongo ku murongo. Mbere habagamwe abantu bacishije make, hakabamwe abantu biyoroshya. Abariho ubu ngubu baje kurangiza neza bya bindi mwasomaga. Nta mishyikirano bagirana n'Abarabu, nta byo kudohora, yewe bitwa n'amazina yo muri Bibiliya kugira ngo mubimenye neza, mumenye n'icyo baje gukora. Ministre w'umutekano ni umuhungu wa Eliyazari, yitwa Itamari, muri babahungu ba Eliyazari. Yo bari muri guverinoma bicaye na Bibiliya yabo y'isezerano rya kera, ibyo kuza kwa Mesi bya Kristo ntabyo barimo. Ariko nta yindi mishyikirano ni ntagondwa kubwira Netanyahu ngo nagirane imishyikirano n'Abarabu. Yari yarabuze abantu. Ni nk'uko ujya kwica urushishi ukaba wafata inyundo, niko abigenza. Nta zindi mbabazi zindi, kuko aje mu gihe gikomeye. Reka ibya Isirayeli mbe mbicumbikiye aho, nivugire ku rushinge rwa kabiri. Yesu yaravuze ngo azagaruka mu itorero ry'Imana bumeze biti. Nabyo arabivuga. Hazaba harimo abakobwa 5 b'abapfu n'abakobwa 5 b'abanyabwenge. Uwo mugani simusubiramo, ubushize nasobanuye ku bari bahari. Aba bapfu 5 icyabarimbuje n'akamenyero, sibyo? Baravuze ngo iyi peteroli tujyanye muri iri tara, kuko nabo barayijyanye, dukurikije amakwe dusanzwe dutaha. Igihe pasiteri yinjirira mu rusengero n'igihe asezeranyiriza n'imperekeza irarangizanya nabyo. Nta kosa bari bafite, bumvaga iyo bajyanye ari iyo ngiyo, irarangizanya nabyo. Abanyabwenge baravuga ngo uyu tugiye gutahira ubukwe agenga ibihe n'amasaha n'iminsi. Aramutse aje saa 9 za mu gitondo, ko nta wamubaza ngo wakerejwe n'iki, twabigenza dute? Peteroli ya reserve yo ku ruhande niyo yabarabarukoye. Iriya myaka yose irangiye
nagendaga abo nishikiyeho nkabwira abakristo umva rero mw'abakristo tugiye kwinjira mu gihe gikomeye aho abanyabwenge n'abapfu iki gihe kigomba bose kubasinziriza. None ubwo bimeze bityo dufate ingamba twirinde gukora ibyaha by'ibyitumanano. Ababyumvise uyu munsi wa none nibo bahagaze neza. Abandi ari kukubwira ngo hari icyo se ndagwa ngende mbikore nindangiza mvinga arike nsaba imbabazi bazambabarira. Tikurwa niko wibwira. Genda ujye kusambana, ugenda ujye kunywa inzoga, wongere ugaruke mu itorero. Nubona ugize ubuzima bwiza azaba ari amahirwe. Urabona hariho imbaraga zishobora gusenyera abo badayimoni zikabirukana uyu muntu akongera kuba muzima. Siyo mpamvu muri kubona bari kugenda bagaruka nyuma y'ukwezi akongera agapfa urupfu n'agashinyaguro. Kubera iki? Ntabwo bamenye igihe turimo ko buri muntu wese agomba kwivomera amazi azaba ahagije. Je bundi nafite igiterane kinini kingana nka gutyo, umukobwa dirigente wa korari yavuye muri icyo giterane ajya gucikira umupagani. Ariko ubundi njyewe ukuntu nteye nasenze ibyo wakwinaganuramo byose nguje kwishushanya imbere yanjye, naramurebaga nkumva ibikoba biracitse. Ubundi abafaransa baravuze ngo le tonneau vide fond de bruit. Ufashe ingunguru ukayishyiramo amavuta hariya, indi ntugire ikintu ushyiramo ukazimanura hariya, iri munsi irabomborana. Numvise icyo ashatse kuvuga kuko nta kintu kirimo. Uyu munsi bakobwa batanu b'abapfu baribwira ngo uko dusanzwe tubigenza, ubwo dusanzwe dutaha burangirira saa hizi n'izi. Ngo muko atenze bose barahunikira. Kambaze ba pasiteri badukuriye iki kinyarwanda wababaza guhunikira niki? Ntabwo muri bonsubiza. Guhunikira ni hagati yo gusinzira no kuba maso. Ndabeshye? Hagati yo gusinzira no kuba maso, aho hagati niwe rero Yesu yavuze avuga ngo azaza hari itorero ryitwa Laodikiya. Laodikiya ni itorero ryo kwibeshya, agahagarara akagira ngo hari ibintu afite. Ariko mwabonye ko muri Laodikiya Kristo ari hanze y'itorero. Abantu basoma Bibiliya birukanga. Muri Simuruna arimo ndani n'imbere no muri Philadelphia. Ariko muri Laodikiya nyiri torero bamushyize inyuma, kuko aravuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakoma. Yakagombye kuba ari imbere ariko ari inyuma y'iki? Y'urugi rw'itorero. Nuko rero abantu bariho bibeshya. Reka mpumurize n'abatarakizwa n'abandi bameze gutyo. Nimuhumure, torero nirigenda. Barababeshye ngo itorero ngo nirigenda ngo bizaba birangiye ku isi, ngo nta butumwa buzongera kuvugwa, hazakizwa n'abantu barutana bagiye mu ijuru. Itorero ryagiye. Mbonye umukobwa hariya witeye icyara ngo niba ari uko n'indati bya mbere ibya kabiri
ngo burya ngo hariho chance ya kabiri. Irakishorera uzakizwa uri kwigishwa. Mwumva abavuga butumwa bazaba bariho, sibyo? Bwa mbere ubu butumwa tuvuga twe buzaba burangiye, itorero rizaba rigiye ryahawe misiyo yo kuvuga ubutumwa, kuko Imana ikunda isi igakunda na Isirayeli. Izaboherereza abahamya babiri bavuye mu ijuru. Ariko aba bahamya mu gice cya 11 mwumva ukuntu bazigisha ngo bazaba bafite uburenganzira bwo gukinga ijuru imvura ntigwe, bagateza ibyago uko babishaka. Akubwira ugondeka ijosi avuga ngo umuriro nuve mu ijuru gutwike. Niyo mpamvu iminsi 1260 izarangira bano bagabo barababaje isi, barayiteje ibyago byose bishoboka. Uzigishwa naba mu gice cya mbere. Mu gice cya kabiri ho tunigice izazana abamarayika. Imana ikunda abantu, azaba yaranze kumvira ubutumwa bwabo baturanye bahawe ijambo ry'Imana, ajya kumvira abantu atigeze abona, babaye icyo bazaza bavuga ati mwihane mukizwe, babaca imitwe mugihamya Kristo, sibyo? Kondisiyo ni imwe, torero ryagiye. Nta muntu uzemererwa kujya mu ijuru batamukase umutwe, nta numwe muri icyo gihe. Ngo ubwo rero abantu bategereye, cyakora kuko nta yandi mahitamo bazaba bafite, bazaza bamukure mu ijisho, ejo bajyana ukuguru kumubaga nta kinya, kuko Umwuka Wera niwe watumaga tutumva uburibwe. Bazaba rero nuko bakujyane, ukomeze wihangane waranze kumva uyu munsi wa none. Yo tubabwira ngo ni igihe cyo gucunguza uburyo umwete, nuko tubona ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu bigeze ahantu hakomeye. Shitani nawe kugira ngo abwira abantu bezwe, ariho agenda azana ibyo bitinda gasani. Ndi kubabwira mwenyine kuguru kumwe kuri muri Kristo, nuko kundi kuri hariya kwa shitani ntabwo bishoboka. Bibiliya avuga ngo mu itorero abantu bazaba bafite ishusho yo kwera, ngo ariko bahakana imbaraga z'uko. Sibwo buzima tubayemo se? Ibyo bintu koko ndumva byari byo, ariko kubishobora ntabwo biri nkaha ngaha. Tugomba rero guhangana n'ibyo kugira ngo impanda ivuge dushobore kujya mu ijuru. Impamvu baririmbye bene data, nongere mbagarukeho, nimudakizwa neza ngo dukore umurimo w'Imana muri aya mashiraniro. Muri kunyumva? Buriya igihe cyiza cyo gukorera Imana ni iki? Niyo mpamvu nabwiye abakristo biri iwanjye, nimushaka mukizwe cyangwa murorere musenge, cyangwa nta yandi mahitamo mufite, hariyo Yesu. Ubu twari tugifite agahenge, ibyo umuntu yari yishingikirijeho byose. Hari n'ibyo mvuga bitari byaba bakagira ngo niterabwoba. Nageze Rubavu na hano narabivuze, ndababwira nishaho, mugiye kubona impanuka, amatwi azayumva azacura injereri. Hari umukristo hano, menya ari hano simbizi, icyo nzi nuko ari muri aka gace. Mu minsi ishize birabiza bijya kuza byuriya mugezi, nta bapfira gushira. Bambwiye izo nkuru, ndavuga ngo
iyo nzamubona nzamuhumuriza. Noneho Imana imuhishurira ibyo uriya mugezi ugiye gukora wasebeye. Noneho mu gihe ari gusenga no gushaka ibyangombwa, ubwo niba ari hano ariyumva biratinda, kwa kundi binyura mu buyobozi, ndetse nta mwanya dufite, tuzabyigaho ubutaha, nuko tugutumire. Arangije umugezi usenya ariya mazu atari yajyaho. Impamvu atagiyeyo ndagira ngo nyikubwire, kuko ngewe nagendaga itorero kurindi, nari mpamaze umwaka kuri ya mugezi mpamanuka gutya. Nahereye Nyakiriba ndamanuka njya Siyoni, njya hirya hejuru Rumbati, ndamanuka hepfo Pfunda, Keya. Muri kureba ukuntu ayo matorero ndi kuvuga bahageze ukuntu ameze. Hakabaho ngiye gatatu mwongera ngasubirayo, ngeze hahandi bita Ruhangiro, ho nararyamye mu Ruhangiro, nsa naho naryamye nk'abatama. Nuko kubera ko abantu b'iki gihe niyo wamubwira ngo urapfuye yasinzira, bari muri ubwo buyobe, bari guhabwa ibitangaza by'ibinyoma, ngo Imana irambwiye ngo ikoze inkono, nk'abareba n'urupfu rubegereye nka buri cyo nabakorera. Nuko cyakora nkababwira nyine, nuko ibyo byose mbizaniye kugira ngo nkubwire ngo ijoro rirakuze burenda gucya. Tugiye kwinjira mu cyumweru cya 70 cyo muri Daniyeli, ntari busobanure, nta mwanya mfite, ariko nagira ngo nkubwire ngo byigutangaza ngo ubone ibimeze gutya Yesu yari yarabihanuye. None mwabaririmbyi, niba mutambaye imbaraga ngo duhaguruke tuvuge ubutumwa dukizwe neza, kuko abantu ibyo bari bishingikirijeho byose nta gaciro. Imana iri kwereka isi ko buri wese utuye isi igihe kigeze ngo ayikenere. Muri kubyumva? Yarega gatuza yagira gute? Igihe kirageze ngo yiyereke isi ko ifite imbaraga, kandi ko abantu bose bagomba kuyikenera. Ejo bundi nagiye kubona mbona agasuzuguro k'abantu 5 bagiye ngo gushaka ibisigazwa bya Titanic. Hano rero hari abakristo batazi amateka y'ubu bwato bwa Titanic. Ni na ngombwa ngo mbabwire, ubu bwato bwarohamye mu kwezi kwa 4 mu 1912. Nibwo bwato bwari bwa mbere ku isi. Uwabwubatse w'umwarchitect w'umwongereza, amaze kubwuzuza neza ajya hari yarega gatuza avuga ngo n'Imana yo mu ijuru ntishobora gutuma ubu bwato burohama. Buhaguruka mu Bwongereza mu mujyi witwa Southampton, witiranwa na ya kipe mujya mwumva, bugiye New York, bufite abantu 2,200 bukoramo abakozi 800. Bwari ubwato bw'akataraboneka mu isi, toni z'ibinyobwa bari bapakiye, byari ibintu biteye ubwoba, ibiro by'inyama, icyumba giciriritse yari amadolari 45 muri uwo mwaka. Harimo etaje 3. Abakire bose baripanga bajya muri cya cyumba gikomeye cyane. Hanyuma rero barahaguruka kubera ka gasuzuguro kabari ababwubatse bwato bw'akataraboneka bw'igitangaza. N'ubu babukinaho amafilime. Bwageze yose bwasekuye ikibuye bucikamo 2 saa 5 z'ijoro, bwarohamye saa 10. Ubwo bahamagaye bwa mbere ngo muze kubatabara,
bwari ku birometero 2,500. bwari bufite ubwato 16 butoya bwo gusova abagenzi. Harokotsemo bangahe? 700 gusa. Ejo bundi rero abaherwe b'abanyamurengwe 5 kwisi, ayo makuru ni mwayumvise ngo tugiye kureba Titanic yarohamye kubw'umujinya w'Imana, iri mu birometero 1000, iri muri metero 3000, ubwo ni kilometero 3. Kilometero 3 z'urujyakuzimu niho iryamye. Muzi itike yo kujyayo $290,000 umwe muri bariya 5 batanze. Ibyo ndi kuvuga se ntabwo biri hariya. $200,000 yari amadolari 250,000. Barayavunje arayafata kubera umurengwe, baragiye. Umugabo wambabaje nuko yajyanyemo n'umwana we w'imyaka 19, arangije amurihira iyo tiki. Ntibazi ikiryamye hariya ko ari agasuzuguro ko gusuzugura Imana, nabo barishoye ngo baragiye. Bamize nkeri, barabonetse se cya cyato cy'ikoranabuhanga cyageze mu nzira ngo kirasandara. Ibyo kugira ngo ubwire abantu ngo turi mu gihe cy'umujinya w'Imana kubw'ibyaha byamaze gusesemuka Imana, abakizwa bacunguza uburyo umwete, ntaho aba bantu bari kubyumva. Bigiye gusenga Imana, amasaha yanjye ararangiye. Narindiho ndi kuvuga ibyitorero. Bakristo bene data baririmbye, muze duhaguruke tukizwe tuvuga ubutumwa, igihe ni iki ngiki. Bakozi b'Imana mwe kurangara, narabivuze urushize, Imana nirusahurira mu nduru. Muri ibi bintu byose inyeganyeje, imfatiro zose zimaze gukurwaho, iri gushaka ngo abantu bakizwe bezwe muri iki gihe cy'uyu mujinya. Ntabwo rero tugomba gusinzira ngo tuvuge ngo turapfuye turashize, nuko nyine, ahubwo byihishemo umugambi w'Imana. Ariko abantu bararangaye, kandi iyo yamaze guhondagura imitima, yamaze kwereka abantu ko ibyo bari bishingikirijeho, izo za Canada, ibihugu byakize, ejo bundi hahiye hafi 1/3 cy'igihugu cya Canada cyose kirashya kirakongoka. Ubu se ibyo umuntu yishingikirijeho ni iki? Wambwira ute kuva mwabaho abari hano mwese mwavutse mubona icyo bita hegemoni americaine, icyari kigize ubukungu bwa Amerika si dolari ry'abanyamerika. Kuva mu 1913 iri dolari ryari ririho, ryari rimaze imyaka 110. None ubu se urigejeje mu Bushinwa ntibagutwikana naryo? Ibihugu 5 bikomeye byashinze umuryango witwa BRICS. Hari n'ibyo mwumva ntimumenye n'icyo bivuga. Iya abbreviation ya magambo bita BRICS, baya mbere ni Brazil, raya kabiri Rusi, Uburusiya, I ni Inde, Ubuhinde, Cha ni Ubushinwa, S na Afrika y'Epfo. Birangije byishyira hamwe bikora ibyo bita BRICS, bigendereye gukubita hasi ngo akagasuzuguro k'iri faranga ry'abanyamerika ntago turakarangije turagahaze. None se Amerika uratekereza ko ibi bihugu 5 bifite abaturage 1/3 cy'abaturage batuye isi? None se ubu se ko bibeshye ngo bafatiye Putin ibihano, ntibagiye kwibona bakabona ahubwo Uburayi bwose ubu ngubu buri mu kagozi, baba bamufunguriye amarembo yo gucuruza n'Ubuhindi na bya bihugu atageragamo. Ubu nicyo gihugu gikize ku isi, ahubwo birengagiza ko gaze na peteroli bakoreshaga mu Burayi bwose byavaga mu Bushinwa nako mu Burusiya. None bakanuye amaso, Imana igira ngo ibanze irumvishe kagasuzuguro kayo, ibanze gacisha bugufi. Narindi kureba ibihugu 16 birimo na Misiri,
byanditse bisaba kugira ngo nabyo bihite byiyunga muri wa muryango. Hasigaye imbaraga zihangane. Ubu se Amerika iracyari kwa kundi mwayitekerezaga? Icyo yakoraga wayirakazaga ikagufatira ibihano. None amafaranga y'Abashinwa ubu ngubu niyagezweho. Wowe se muri kuvanga ngo inzara se mwari mwayibona? Ntago musoma Bibiliya igice cya 6 cy'Ibyahishuriwe Yohana, icyo gitabo cyo ntibanagisoma ngo murebaho ikiro cy'ifu kizagura umushahara w'ukwezi w'umukozi. Niyo niko byanditse muri kiriya gice cya 6. Kiriya kigereranyo kiri hariya ni ikiro cya kawunga kizagura amafaranga angana n'umushahara w'umukozi wo ku kwezi. Arangiza bamwe mukavuga ngo aho numvise naba baririmbyi bari kuririmba ni byiza sha muririmbe ngo tugeze ni heza. Nta heza ndi kubona. Iyo ni intero y'abatomu muri kiragiye bageraga hariya aho bageze bari kubahanure ngo tugeze ni he. Aho tugeze